Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi ndagira ngo nibande ku bagabo ndetse n'abasore mbahereza amagambo ushobora gukoresha mu gutuma umutima w'umukobwa wawe cyangwa se umudamu wawe umererwa neza cyane. Hari igihe ukoresha amagambo mu by'ukuri mu rukundo, akenshi ugasanga rimwe na rimwe hari amagambo ushobora gukoresha akavuna umukobwa cyangwa se umudamu umutima, ariko aha ngaha hari umuti. Dore amagambo rero ushobora gukoresha kugira ngo umukobwa wawe cyangwa se umudamu wawe yumve amerewe neza. Dore ijambo rya mbere uko rihagaze. Ushobora kumubwira uti, kuva twabana niki nagukoreye cyakunejeje? Iri ni ijambo benshi bakunda kumva kuko baba bashaka kugira ngo niba hari ikintu ushobora kuba warakoze waranibagiwe ko gishobora kuba hari cyo cyamumariye muri icyo gihe, ariko kano kanya kumubajije iki kibazo akakuha igisubizo nyacyo, aha urabona uko wongera gusubira muri cya kintu. So ikindi kintu iyo umubwiye uti nkunda kukuguma iruhande biranyubaka cyane. Iri ni ijambo rishobora gutuma uyu muntu wawe, uyu mukobwa wawe, umudamu yumva ko ari special cyane, kuko kuba umubwira iryo jambo ashobora gutekereza yuko mu by'ukuri nta wundi muntu kuri iyi si ushobora kuba ameze nkawe. So ni ikintu rero nakubwira ko kibashimisha cyane iyo ubabwiye uti iyo ndi kumwe nawe nubwo naba ndi mu kazi cyangwa se ndi mu bindi bintu bitandukanye, ariko kuba ndi iruhande rwawe niho mbonera umunezero cyangwa se numva ntuje cyangwa mfite amahoro. So icyo ni ikintu bakunda kumva cyane iyo kiguturutseho. Iki ni ikintu ushobora kumubwira umutunguye uti se uzi icyo nkunda kuri wowe? Aha uramuzi neza, aha uzi uko ateye, uzi imico ye. Gerageza ukore ku mico ye cyane, kuko iyo umubwiye uti niki nkunda cyane kuri wowe ukavuga kimwe mu bimuranga, urugero ni umuntu ugira ubuntu, ni umuntu usabana, ni umuntu wubaha abantu, ni umuntu ugukunda, icyo kintu akaba ari cyo wibandaho cyane, akabona yuko mu by'ukuri utigeze unamukundira only kuba afite bote iri hejuru cyane, ahubwo ko hari umuco cyangwa se hari ikimuranga personalite ye, akaba ariyo intandaro yo gutuma uba mu rukundo cyane muri uwo muntu. Ikindi wamubaza cyangwa se wamuganirizaho wavuti, niba hari icyo ushaka ko tuganiraho ndahari. Umugore cyangwa se umukobwa ni bamwe mu bantu bakunda cyangwa se bifuza kuba bakumvwa kandi bagashyigikirwa. Iyo umubwiye uti ndahari niba hari ikintu ufite wambwira kano kanya, ni ikintu nakubwira yuko kibubaka cyane kuba umuhaye iyo opportunity yuko watega ugutwi ukumva ibyo akubwira ndetse ukamufasha gukemura bimwe na bimwe mu bintu ashobora kuba ari kukubwira. Ikindi ushobora kumubwira aratambutse se cyangwa hari ibintu arimo arakora bitunguranye atari azi naho biturutse uti, ariko uzi ko uri sexy cyane, cyangwa se mu Kinyarwanda sinzi niba ariryo jambo nyakuri bakoresha uteye ubwuzu. So iki ni ikintu nakubwira yuko kimunezeza cyane umutima, kuko aba yumva ati wow, from nowhere umbwira ijambo ntari mbyiteze. Ni ikintu nakubwira ko kiryohera amatwi yabo cyane iyo ubibabyiye. Ikindi ushobora kumubwira winjiye mu rugo se uvuye ahantu cyangwa se murahuye cyangwa se yaravuye gutembera, utimbwira uko umunsi wawe wiriwe. Iki ni ikintu bakunda cyane kumva iyo ukibabwiye uti se wiriwe gute. Ni umwe ku ijana ushobora kubona muri iyi si ukubaza iryo jambo ati ese wiriwe gute. Iki rero ni ikintu kigaragaza yuko hari umuntu umwitayeho, hari umuntu mu by'ukuri ushaka kumva uko umunsi we wiriwe. So mubaza icyo kibazo, ni ikintu kiratuma ubwonko bwe cyangwa ibitekerezo bye bihinduka cyane, urukundo muri we rukaba rwinshi bitewe n'iryo jambo ushobora kuba umubajije. Ikindi wa
kora wa mubaza uti niki nagufashaho wifuza aha ni ikintu cyerekana yuko mu byukuri ureba kandi witegereza buri kintu cyose ashaka kuba ari umuntu uri mu rugo ukora imirimo yose mu byukuri kuva mu gitondo kugeza nimugoroba afite abana afite ibintu byinshi bitandukanye ari mu kazi yavuye afite ibintu byinshi agomba kujya guhaha ariko wowe musore cyangwa se mugabo ukamwitegereza ukamubaza iryo jambo ni ikintu bifuza kumva cyane kenshi gashoboka niki nagufashamo wifuza iryo ni ijambo rero nakubwira yuko mu byukuri uri gutuma umutima we usa nkaho uyonga kubera umunezero ikindi kintu bakunda kumva cyane muri cyese muri mu biganiro bitandukanye mu ari kubarira inkuru cyangwa se uri kubarira inkuru cyangwa se hari ibintu muri gukorana mu rugo ukitonduka mubwira ati uzi yuko utibeshye iki kintu wavuze mu byukuri ndumva ari cyo aha umugore cyangwa se umudamu ni kimwe mu bintu kibanezeza cyane bumva yuko mu byukuri yuko ushaka kuba nawe wafata opinion yabo ukayiha valeur akenshi usanga abasore cyangwa se abagabo bihagazeho cyane ukumva yuko kugira ngo yemere ikosa ntago ari ibintu bivuga biza akokanya ari kuri wa muntu wicara ukumva uti ariko uzi ko cyakintu wavuze koko ari cyukuri so ni kimwe mu bintu nakugira yuko bibanezeza cyane iyo bumvishije yuko ubateze ugutwi kandi umva na opinion zabo ko sometimes bashobora kuba bavuga ibintu byukuri ikindi kintu ushobora kumubwira uti ariko uzi yuko ari wowe nkunda gusa iri ni ijambo nakubwira yuko mu byukuri yicara agatekerezaho umunsi ukwezi imyaka buri kintu cyose uvuga kigenda kisa nkaho kigaruka kuko umubwira uti ndagukunda cyane ni wowe gusa nkunda aricara agasubiza amaso inyuma cyagiye wabimubwiye uracyabimubwira kano kanya urayibona yuko ubimugaragariza mu bikorwa ni ikintu bishimira cyane iyo ubabwiye yuko ari bo bonyine ukunda nta wundi muntu ufite wundi ushobora kumusimbura mu buzima bwawe ikindi kintu bishimira cyane niyo wowe musore cyangwa se mugabo umwegereye ukamubwira uti ese wanyunganira kuri iki kintu urugero ufite ikintu ushobora kuba uri gukoraho projet runaka cyangwa se akazi runaka cyangwa se uri mu rugo hari ibintu uri gufixing urabona yuko bitari kugenda neza uramuhamagaye ukamubwira uti ese wanyunganira wamereza ibitekerezo byawe urabona twakora iki kugira ngo iki kintu kigerweho so icyo ni ikintu nacyo kibanezeza cyane iyo bumvishije giturutse mu kanwa k'abasore cyangwa se k'abagabo ikindi kintu kibanezeza cyane niyo wicaye ukamwitegereza ukamubwira uti ndakubaha cyane kubera ko uramuzi neza nta wundi muntu umuzi kukurusha hari ibintu umubonaho hari kalite umubonaho ukamubwira rero uti dore ikintu gituma nkubaha cyane urugero uri umumama uri responsable cyane umumama ufite ibitekerezo byiza dore iki kintu cyo nkubahira dore ukuntu nkubaha muri sosiyete bitewe n'ibi ushobora kuba uri gukora hari ibikorwa se runaka ufashamo abantu hari ibintu bitandukanye ushobora kuba uzi wowe wenyine umuziho ukicara ukamubwirira ijambo uti ndakubaha kubera ko then ukamubwira icyo kintu iryo rero jambo nakubwira yuko ribanezeza cyane kurusha ibindi byinshi cyane ushobora kuba uvuga muganira nawe ikindi kintu ushobora kuvuga aha ngaha wamubwira uti ibyo udukorera ni iby'agaciro cyane aha ngaha abona yuko uri rekonesa cyane urugero niba ari wa muntu ufasha guhaha mu rugo cyangwa se gukora imirimo yo mu rugo ubusanzwe igitsina gore nicyo usanga ari cyo cyita ku bintu byo mu rugo cyane akabona yuko mu by'ukuri uri umuntu ushobora kuba usubiza amaso inyuma ukabona yuko hari ibintu birenze miliyari ashobora kuba yakoze mu rugo ariko ukaba uri rekonesa cyane ni wa muntu wagiye ku soko ni wa muntu wakoze imirimo yose mu rugo ugataha akabona yuko hari icyo wabonye kimpinduka kandi ukakivugaho uti kabisa ndagushimiye cyane kubwo
kuba wagiye guhaha, kuba wakubuye, kuba washashe, kuba wakoze iki n'iki n'iki, kuba wagiye kogoshesha abana, kuba ibintu byinshi cyane ushobora kuba wamushimira mu by'ukuri umwereka yuko kuba hari icyo yakoze mu by'ukuri hari impinduka nyinshi byakoze muri uwo mubano wanyu. Ikindi kintu hano wavuga uti wakoze kubwo gukora urugero ya hari ikintu yakoze se kiri special cyane yagukoreye surprise utari ubizi cyangwa se yateguye ikintu gikorwa runaka urabona ko kuko cya kintu yateguye yakigezeho mu by'ukuri ukicara nabyo ukabimushimira uti iyo utaza kuba ari wowe wabishyizemo umwanya wawe cyangwa se wabikoresheje iki kintu ntabwo cyari kuba cyakozwe so utinda gushimiye cyane rero kuri icyo gikorwa wakoze. Ikindi kintu hano nacyo bakunda cyane kumva ni iyo abyutse cyangwa se iyo ari aho ngaho mu rugo ukabona mu by'ukuri ntago yashyizeho za makeup cyangwa se yashyizeho makiyaje za zindi zongera ubwiza uko ariko kose ukicara ukamubwira uti nta kintu kinezeza cyane kukubona nk'uko wavutse cyangwa se nk'uko gusa nta bintu byinshi wiyongereyeho ibyo ni ibintu bimwereka yuko utigeze umukunda kuko hari ibintu yiyongereyeho ku bwiza bwe ahubwo wakunze uko ari umwakira uko ari ikiro rero ni ikintu kibanezeza cyane. Ikindi bakunda kumva cyane niyo wowe ubwawe umwitegereje noneho agatangira kwivugisha ibintu avuga ati ariko mana nge ndabona ndi guhinduka cyane uti oya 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 uti nta kubyibuha nkubonamo aha ni ikintu nakubwira ko kibashimisha cyane iyo ubabwiye uti ntago mbona yuko ubyibushye kuko iyo utangiye kubabwira uti barabyibushye mu by'ukuri babona yuko basa nkaho bari guta agaciro iruhande rwawe basa nkaho batari ku gutuma wongera kubakunda nk'uko byari bimeze kuko habayeho changement ahubwo iyo umubyeyi uti mu by'ukuri ntago byibuke kandi nuko waba uri ko kose mu by'ukuri biranyuze cyane kandi ndabikunze so ntuzakore ikosa na rimwe ubwira umugore wawe cyangwa se umukunzi wawe yuko ari guhinduka yuko ari guta forme cyangwa se yuko ari kubyibuha cyane iryo ni ijambo nakubwira yuko niba unarifite mu bitekerezo ugomba kuridelitinga kuko rishobora kuzana intambara urwo rukundo rwanyu. Ikintu cya nyuma bakunda kumva cyane iyo ukibabwiye nuko ubabwira uti je t'aime cyangwa se I love you nakupenda sana every single day umunsi ku wundi isaha ku yindi umunota ku wundi aho yaba aherereye hose ukamwohereza ubutumwa bugufi cyangwa se ukamwoherereza ukifata ijwi ukarimwoherereza utanabyanditse uti mugore wanjye cyangwa se mukunzi wanjye nta wundi muntu nkunda nkawe. So icyo ni ikintu nakubwira yuko bakunda kumva cyane umunsi ku wundi. Nibyo bintu rero nari mbafitiye bishobora kuba byagufasha cyane mu gutuma umukobwa cyangwa se umudamu wawe anezerwa cyane mu gihe ubivuze mu kanwa kawe. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ntiwibagirwe gukora subscribe kuri iyi channel kandi sharing iyi video kugira ngo ibashe gufasha n'abandi. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Bye bye.